Hagize umuntu wereka ino foto cyangwa se ubona kano kantu, ino logo ubona, yahita akubwira izina ryayo ndetse n'icyo ikora. Abenshi uko twabivuga ndetse n'uko twabyumva, ariko ukibona kino kimenyetso cyangwa se n'ubona n'izina ryacyo, uhita ubona ko ari TikTok. Abafaransa ndetse n'Abadage ndetse n'ibindi bihugu byose ntabwo bivuga kimwe uru ruri iyi logo, ariko twese abahanga ndetse n'abantu bafite ubushobozi bwo gutunga smartphone tuzi ko ari TikTok. Ndakeka ukenera kumenya icyo itumariye ndetse n'uko yakinjiza. Gusa simbigusobanurira, jya kuri channel yanjye ya YouTube, wandikemo Question M, ukore s'abonner, wasanga n'ikiganiro kirambuye. Bamwe mu bihugu bitandukanye, wumva uko babivuga. TikTok. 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 Mwakoze.